Mais chose étonnante, aux na kaka soba moni biso na barabara. On dirait au temps la soute, soba moni kabiso na barabara, la Rwanda. Soba moni on a fait ces abatutsi, Rwanda. Pourtant, eza nyo so tout ke aza Rwanda. Hé, panelotse ke baza na Congo, baza accepté. Eza le lote ke ba obenga ba opesa biso nationalité té. La personne depuis quand? Mais chose étonnante, ce qui est bandit bitumba, on dirait bison de to bandit, on dirait bison de toza ba promoteur. Pourtant, ils a faux, ils a faux. Toza a wa pona koye bisa gouvernement la bison, ba yebi biso bien. Gana ko lo bate ki o ba gouvernement ba yebi biso te, ba yebi biso bien, ba yebi biso te toza ba congolais à 100%. Po na nini siko to banda otambola na kobanga to banda otambola na barabara te on dirait to banda ka kotambola na butu on dirait to za banya on dirait to za so de nini na kobenga biso na yebi kutu te ba ede biso ba pesa biso sécurité oko abatu nyoso to za ba congolais à 100% bino pe boyebi bino pe ba journaliste boyebi ba limbisa biso vraiment ba limbisa biso ba longola biso na makambo wana ya M23 to za M23 te. Eza tout cité qui a M23. Eza bongote. Biso toza soutenir FARDC. Toza wana pona FARDC. Pourtant, boyebi peke na FARDC, toza la ba officier ebele. Mais kata la kabakambo wana te. Bamona akabisona ke toza M23. Gabutaka turiho kuko abavuga ikinyarwanda barahari za masisi hariya zahe hose barahari. Noneho nihuse ku kantu yaravuze ati ngiyewe ni deklarara nk'umunyarwanda ariko kubwa amateka ndi umukongomani. Nibyo twari abanyarwanda mushere ariko bitewe nuko nkiyo mipaka yakaswe ntago sekuru wa Joshua ari kuvuga ati no ndiye na umunyarwanda none mureke nje neze ari kujya mu Rwanda kaya guhinga kandi sambuyiraho bakati umupaka icyo turi kuzira rero bakati mipaka musanga aho yisanga muri Kongo agumaho none yari kujya he ni kuri gakondo M23 irashaka gakondo niyo dukeneye ni nabyo bintu dushaka kugira ngo tuganire huyu munsi abantu bareke gukomeza kwitiranya ibintu ari nabariya babahutu bari hariya nubwo bashaka kubyitirira abatutsi ariko twebwe umunsi batwishe bakatumara bazabica twe tutaranabora kuko nabo n'abanyarwanda niba bazaya kutangira kubicuwa umututsi wa nyuma yapfuye atarabora kuko noneho ntibavuga ikinyarwanda ya yo babonye ufite imisaya myiza muremure bati ubaye umututsi abahutu n'abatutsi ni bamwe barasamane abantu bagiye bareka ibintu byo kujya guca ku ruhande ntabwo ari icyo kibazo dufite ikibazo cy'umuntu uruvi kinshasa akaza kutugomwa gakondo yacu ya rutsuro na masisi na za minembwe nahe kandi ari mipaka y'abasanze muri ya dusanze ahubwo ubu niba tuvira ok eh majabo akarushoje neje ngo bavira batuvira tubere kuri burongo papa kisekedi n'ingabo ze ndabivuga ya barabava za Kinshasa giringara neze nyanziringara okay reka mu byukuri ngo reka basabe twinje mu gano kibike neza cyane ubushyirwa gano twacumbise twatumeze kuvuga kubyerekana M23 ku bantu bari muri America na hani mu bindi bihugu bayihakana bavuga yuko bari gukora bitana shoboka bari gutera ibintu bibazo muri Congo ese mu byukuri Brother Joshua niho majoro yacu bikibuta nawe bihamenya ko M23 ibyikora nawe uhaba mbese unyuranya nabo ntago ngiye yemeranya nayo ikibazo wa mubaje ni bene mubajije arabihakana ababihakana urabona twese tugira ibitekerezo bitandukanye yego none tukagira n'ubusobanuro butandukanye ariko ndatekereza neza ko inkotanyi cyangwa inyenzi zihaguruka mu 1959 abatutsi bicwa mu Rwanda nanone yego abantu benshi ntago babemeye 1994 wa muhoro wabagarutseho aribwo bari kubona bya bibazo ibyo bangaga bibagezeho rero kwanga M23 weho nukwiyanga ku giti cyawe ahuko bitewe nuko njyewe nabaye goma imyaka igera muri ine
nzubuzima ubwo bayiga mukora iki nari umunyeshuri kugira ngo ndabadukurike nabo bataze kubyitanya nabaye igoma ndu umunyeshuri wigaga ibiki anigaga ikiganga okay na sciences infirmières yakemeye mu France nazize nayizi goma okay rero nzubuzima bwo kwitwa umututsi kwitwa umunyamurenge mu mugi wa goma cyangwa muri Kongo noneho ngiye kubera nari namuremure cyane nanyuraga mu mugi ngo ona mututsi icyo gusa icyo ngicyo gusa ari mu mwaka mwaka 2011 2012 ziko icyo gihe M23 nubundi okay nayo yarwanaga yararwanaga noneho wafatwaga icyo gihe ari umututsi mu mugi wa Goma wese bamujyanaga ikinshasa niho nanye nafatiwe ariko ngira amahirwe yo kutajyanwa ikinshasa ubwo se bagufashe baguhora ko ndu umututsi gusa ubwo bagiye kwinjije kujyana ikinshasa kandi wageraga ikinshasa wese baramwicaga yagarukaga ntabwo yagarukaga so urukumba rero nta buryo wamwira ngo ngiye nange M23 kandi iri kurwanira kwisanga kuba umukongomani nk'abandi bose kandi maje batubwiye ko imipaka ijya gukatwa basanzwe ari hehe ngiye nta ruhare nabigizemo ubese kuko umubyeyi wanjye nta ruhare yabigizemo ndabizira kubera iki byarangiye bitere wagikinshasa nogiyeyo ntago nagiye kinshasa bitewe nuko nari umuririmbyi igoma ndetse ndi numuvuga butumwa anzwi cyane usa nka pastor ku buryo umeze murakoze cyane eje majabo urubirembye majabo anyampamagara ngo pastor none so noneho abaturage barahurushye abaturage bamaze guhurura noneho n'umudamu wanjye banyirarume na abakoloneli barabahamagara bahamagara na mwangacucu abantu benshi n'ukuriye communauté no uhagarariye ko jeunesse communauté tutsi muri Kongo na wahita hagera urukumva ko nagize nkiraho ngaho banyicaje hasi ikomva yose yanzengurutse icyo gusa kuko nzira fare muremure kuko ndi muremure nzize ko ari urumva ko ndi umututsi icyo gihe nta nubwo abantu bagendaga mu mataxi abagoma murahazi ntabwo abantu bagendaga muri taxi b'umututsi ntabwo bagendaga muri taxi ariko byumva wafataga moto kuri moto nishyuraga icyatanu kugira ngo ngere kuri petite barriere mu gihe umukongomani ari kwishyura 200 gusa cyangwa 500 ariko byumva so urumva ntabwo mfite uburenganzira nk'ubundi mukongomani kandi mfite carte d'arurema waratuye naratoye akabira bajye kumukujyana kandi uramutoye utamutoraze okay reka iyo tubigarukaho reka uretse gato Joshua mu ndere gato uretse wenda tudogara ngaho none tuba dusubiye inyuma gatoye M23 yarahagurutse yego ntabwo ari bwo bwa mbere yahagurutse yego ubwo rero ni kenshi wibukije abakunzi ba Voice TV show niki cyatumye tena bahaguruka niba warakurikiye amakuru neza so icyatumye bahaguruka hari amasezerano yasinywe i Nairobi yuko nyine bira byose ubwoko bwacu cyangwa umuryango muri rusange community yacu icyo izira muri Kongo tugomba kwemerwa festival ko turi abakongomani nk'abandi bose icyo ni cyambere basa ni cyambere icyakabiri impunzi zigomba gutaha mu gihugu cyacu kandi ubuzira cyari hanze urumva impunzi se zaratashye icyagatatu urumva icyagatatu kiruta ibindi byose ni umutekano kutumva ngo kwa kana kababishe kubera ari abatutsi bande urumva tugira uburenganzira nk'ubw'abandi bakongomani bose urumva hari amasezerano basinyiye ni menshi cyane wenda nitugira amahirwe yo gukomeza gutumirwa mu kiganiro tuzayasoma noneho twumve ibyagezweho ni ibihe nta na kimwe cyagezweho majabo urahamanya na Joshua ko icyo kintu cyatumye M23 ihaguruka ikajya kongera kurwana yashikugushira bitubwiye cyane nabivuzeho urumva nta kintu ngiyeho ndi kutandukanaho n'uyu turi kujyana kubera ko CNDP ya kubaho ntabwo General Urankunda yifashe we wenyine ngo avuga ati reka nkora agatsiko kamabandi oya kuko ni kimenyimenyi Urankunda ababaye muri Kongo kundusha bazi uburyo ahantu yayoboraga hari umutekano buri wese yararyaga akaryama nicyo yarwaniraga ni ukuvuga ngo umuntu uvuga ikinyarwanda nubwo bagenda
bakibaza cyane ku mututsi ariko normalement ntago ari byo rurankunda nari amasezerano y'i Nairobi y'umugenzi wanjye amaze kuvuga babo ikintu basabaga n'uburenganzira nk'ubw'abandi turi muri Nord Kivu abandi bari muri Sud Kivu abanyamurenge baricwa kuko wenda turagera ahantu turi usange leta ya Kongo kuko dufite amakuru nanone aha abantu batubera mu mirima barayaduha leta ya Kongo supporting abitwa abanyatura bamayimayi ikabahemba na FDLR kubera ko ntagi igihugu ntigifite nyiracyo none zini gutushwa kumbwira ngo umuntu ara supporting umuntu wafashe intwaro imbunda akaya kurwana nta umuhaye uburenganzira ahubwo ugatangira none uko umuhemba hanyuma hanyuma M23 wa rero bose bayiteraniye wenda turahagera baje kuyirasa nubwo turi bugere naho batangiye kwicara nawe ubwabo bo icyo nari mvuze kuri mugenzi wanjye yaravuze ngo ayo mahame igitumye M23 uri kurwana bari banze kuyuzuza nkuko yeah nukuvuga ngo arizo mpunzi ntizatashye ari bwa uburenganzira bwa wa muntu w'ikinyarwanda uyu nguyu yafashwe 2012 2011 rurankunda yarwanye za 2017 basi nyama sezerano 2009 I think ufasha imyaka 3 yes none surumva byari none surumva yarafite uburenganzira mu gihugu cye nk'ubw'abandi none se iyo ubwo n'urugero an example it be ifatika iyi ni fact uyu rero bodwe nabo bari kumwe nabonye ari guhereza ama interview aka nanjye ukageraho nkundira gatoya ubushize wambwiye ko nabaza uramuvandimwe munyantore ntabwo namubonye kuri telefone ariko nanuba aracyakomeje nabonye amakuru mfite nubwo akomeje ngo yira ku yamagambo nuba aracyakomeje ni nabwo mpamvu Joshua nawe uyu none umusenguzi cyane ibintu abisenguraho cyane ese mu byukuri brother Joshua nawe urahamanya cyangwa se wumvishije amakuru ya munyantore ugenda abwira abantu uko M23 itagira ikirwanira cyo azwi ku izina rya Baudouin Rutarindagira munyantore hari igihe abo kuri YouTube batari bubimenye ngo nirihe muvuga Rutarindagira niho bari bubimenye Rutarindagira so ubwo Rutarindagira mu bikigo nugera ku muvandimwe Baudouin Rutarindagira so ubundi izina rigiye ribaye kontrere y'ikintu aro kurindagira kandi umubyeyi era kwise Rutarindagira cyangwa isaka batararindagiye ariko umwana byaye akarindagira so akenshi no muri biri haranditse ngo ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda.